Reka nongere nguye ikaze bakunzi bacu ba Hot TV yacu yizewe. Uyu munsi ndagira nkugira inama, niba uri mu rukundo cyangwa wifuza kurujyamo, ariko niba ugiye kurutangira uri mushyashya, ibi ngibi ndagira ngo bikurikize kuko bizagufasha cyane igihe uzaba utangira urukundo rushya, bityo umenye uko witwara. Iyi bayita Hot 250 TV. Mukanya tubagiramo inama mu buryo butandukanye, ariko uyu munsi turibanda ku rukundo. Ibintu uzabyirinde rero niba ugiye mu rukundo n'umuntu mutari musanganywe. Ndavuga urukundo rushyashya. Urukundo rushya benshi bakunda kurujyamo, ariko ibibaho ugasanga ntabwo biba byiteguye, cyangwa ibyo akora akagira ngo ni ibisanzwe, nyamara ari ibintu ushobora gutuma umubano we uzamba. Ibintu niba ukiri mushya mu rukundo rero ngiye kukubwira uzabyirinde. Ni ibintu bisanzwe mu buzima bwa muntu, by'umwihariko mu isi y'urukundo, ko mu gihe umubano w'abakundanaga ugitangira, buri wese aba yifuza kandi yumva yimubereye byiza, urukundo rwe rwazabyara umusaruro aho kuzabyara amahari. Gusa hari igihe abatangiye gukundana bakora amakosa batabizi akangiriza urukundo rwabo. Dore ibintu bitandatu ukwiriye kwirinda cyane mu gihe ukinjira mu rukundo. Ibi bizagufasha kandi uwo mukundana agufate nk'uw'agaciro. Niba ukiri mushya mu rukundo rero, icya mbere, kwirinda kwaka umukunzi wawe amafaranga ku munsi wa mbere. Burya nuramuka watse umukunzi wawe amafaranga mu minsi ya mbere y'umubano wanyu, azakwitiranya n'umukunzi w'amenyo. Wowe ukwiye kwirinda bikomeye, utitaye ku buremere bw'ikibazo ufite. Cya kabiri, kudasura umukunzi wawe utabimumenyesheje. Bamwe bibeshya ko kwinjira mu rukundo n'umuntu ari igisobanuro cy'uko wamumenye bihagije, ndetse wanamusura uko wishakiye, ndetse wanamutungura wabishatse. Ibi si byo rero, ugomba kubanza ukabimumenyesha, kuko n'abashakanye iyo umwe aje undi ari mu cyumba abanza akamukomangira. Icya gatatu, kutanywa inzoga nyinshi. Ku bakunda agatama nibo nshatse kubwira. Nuramuka cyane ku munsi wa mbere usinze ukandavura imbere y'umukunzi, ni igihamya cy'uko utiyubaha kandi nta gaciro wiha. Uramutse ubikoze, ndakubwiza ukuri ko umubano ufite gusenyuka mu minsi ya mbere mu kiwutangira. Utaganiriza umukunzi wawe ibiganiro wagiranye n'uwo mwahoze mukundana, biriya biramufasha cyane. Iki ni icya kane, gerageza gusiba mu mutwe wawe ibiganiro mwagiranaga n'umukunzi wawe mbere y'uwo muri kumwe, kuko nutabikora uzisanga urimo umuzana mu biganiro urimo kujyana n'umukunzi wawe mushya, ukurizemo kumutera agahinda. Wenda mwakunda kujya hano, mwakunda gukora ibi ngibi, ibikorwa bitandukanye mwabaga murimo, ukabizana mu biganiro uriho n'umukunzi wawe mushyashya. Ibi rero ni bibi cyane, ushobora gutuma agira agahinda kenshi, bikamwangiriza haba umutima ndetse n'urukundo rwanyu. Icya gatanu, kutihutira kugaragaza urukundo rwanyu ku mbuga nkoranyambaga. Abenshi bakunze kwibeshya guhita bereka abantu bose ko bari mu rukundo n'umukunzi uyu n'uyu, ari byo bizatuma umubano wabo ukomera. Ibi si byo, kuko nutangira gushyira amafoto y'umukunzi wawe kuri Facebook no kuri Instagram, nta mishinga y'igihe kirekire muragirana. Urakeka nimusenye mutarabigeraho bizagenda bite? Tekereza kure, wumve yuko kugupota nta kintu bivuze mu rukundo rwanyu. Niba ukiri mushyashya, ibi rero wazabyirinda, cyangwa igihe udapostinzwe cyangwa bakugaragaze ku mbuga nkoranyambaga bitabayeho ngo bikubabaze. Ntibikakubabaze rwose, kuko iki ngiki ntabwo ari ikintu cy'ibanze. Gushyira umuntu ku mbuga nkoranyambaga ntabwo ari iby'agaciro, nta n'ahantu mu mateka byigeze byerekana yuko mu rukundo gupostingana cyangwa gushyirana amastatus, haba ku mbuga nkoranyambaga izo ari zose, byerekanye urukundo. Nandi ku cya gatanu, kutihutira kugaragaza urukundo rwanyu ku mbuga nkoranyambaga. Icyo nari mvuyeho, ariko ntago nasoza ntavuze icya gatandatu, ntukabeshye umukunzi wawe ku bijyanye n'imibonano mpuzabitsina. Niba usanzwe umenyera gukora imibonano mpuzabitsina, ibi ni ibintu biba hose, bityo mubwiza ukuri niba uri isugi cyangwa uri imanzi, kuko nutabikora utyo byazakubyarira ibibazo bikomeye mu minsi iri imbere. Ibi bintu rero bikunda gusenyera abantu benshi, ugasanga mutangiye gukundana hajyamo ibijyanye n'imibonano mpuzabitsina, ukamubwira yuko
utazigera ubikora igihe cyose mutarabana kuko ari n'ubwa mbere wawe ubigerageje ariko igihe mubanye agasanga mu by'ukuri ibi bintu byose ufite uburambe ndetse wabikoze kenshi ibintu rero uzabyirinde uko bishobora kuzagusenyera igihe uri gukundana n'umukunzi wawe ikindi kandi urukundo rwawe nawe rukarangirira ahanga mukobwa cyangwa se muhungu niba ukundana n'umuntu bwa mbere mubwiza ukuri mubwire kugira kubikora nka rimwe cyangwa kabiri bitewe n'uburyo yagukunze naho yagusanze ndabashimiye cyane mukomeze mukurikire gahunda zacu za Hot 250 TV yacu yizewe kandi tubashimira uburyo iteka mugenda mureba ibiganiro byacu Imana ibarinde ndabakunda cyane.